Mufite imyaka ingahe? Fata iya mama wawe uteranye kabiri. Ahubwo reka mbabaze akantu ko muri manga, ikintu ukunda kurya ni icyo akunda. Biba bivuze ngo niba aguze indazi Reka nanjye nyibwe bwa nyigure. mbere. Twaravutse nyine ukuntu mbere yabitubwiye tuvutse. Muri impanga, natwe turi impanga. Ese iyo turi kumwe mbese tugendana mwumva mumeze? Nyamara ndi kumva nakwifatira. Singo, hari urubyiruko rwangiritse tugomba kugira hari akantu dushobora gukora, wallahi, tukagira urubyiruko inama kandi tukaba ibyamamare, tukajya hejuru. Reka ducuruje nk'amafi. Zitabatumiye. Byiza kubabona. Hoya muvuge mani, ntimutinye kamera, nabirenze. Mwitinye kamera, ntacyo muba. Ndabizi mwubatse umunwa mudutere story nyine nabi. Mudutere story batse amakuru y'iminsi. Ndanzi. Meza. Mwabagahe? Twabagahe. Mwabagahe? Mu kizima. Muri beza, murasa. Ntabwo twabarusha. Muri byiza shaho. Ubwo si we umuhungu bateretaniye agowe? Jambo kurya kuri musa nk'intobo. Intobo murazizi? We, intobo murazizi? Wapi, ndazumva. Nzi ndobo, ntabwo nzi intobo. Hari utusimba, niba ari utusimba, ni udusimba turasafata kopi. Ushobora guhura n'agasimba hariya mbugangari, wazamuka hano kuri buru wahura n'akandi Agasimba n'uduhene tuba dusa rwa zitandukanye. Intobo ni igiti cy'intobo kibaho amashami abiri ngasa ameze kimwe, niko njya mbyumva. Nuko namwe musa. Sha, muri beza. Intobo si ni igiti cyangwa ni Sipu udusimba? sipu. Njye nzi. Intobo. Mva ikimwe. Intobo. Intobo. Njye nari nzi ko intobo ari udusimba tu nako uduti two mu giti. Kandi aravuze ngo ni udusimba. Nagarijya byo kandi. Ijambo ni irya mbere ariko. Gukotora biravuze bibaho. mu dusimba nuwe kandi afite ako tubuzima Ubundi burakomeza. ibyo utekereje nawe si ibyo utekereza, ubwo mwese nyine muvuze ko ari udusimba. Sha, mana we, sha, muri Noneho namwe ibyo muteke, ibyo umwe atekereje nibyo undi adatekereza. Muranasa. Sha, Nanjye muranasa, nanjye siri kumva atari byo ntekereje. Wamurira akaguha amafaranga, yahura n'uya None tuzayabarye. None si. Urugero utanga kandi wowe. Urugero utanga ruzarakoresha. Nyine mu bwangu mbabwira akantu: hari ukuntu umuhungu azaza gukwa iwanyu, bazakora akantu nyine babashire hamwe, bamubwiye ati: "Fata uwawe." Ko bavuga ngo umutima urareba uko ukunda. Ubwo Turebe. se ajyanye uwanjye? Ibaza nyine wapona iki n'iki. Ngo iki kerekana bari impanga. Ngo impako babuze mwaku. Barahari, mumbwire mbarangi. Duhinja. Primo gusa nabonye. Hasigaye duhinja. Na ba Jay, Jay bandi wo kunuza kuri etage. Oya, mureke mbabwire, oya barahari, mumbwire niba mushaka impanga nzibahe. Mwese mwe inkara zishaka ibwa mbere. Turabafite, dufite n'abandi bashaka abakobwa b'impanga. Eee, none ni business. Sha, oya, niba mushaka abagabo b'impanga vuba neza neza. Reba utwo tungana natwe abagabo. Aka kanya ntabwo najya gushaka. Ubundi mbabaze, mufite imyaka ingahe? Fata iya mama wawe uteranye kabiri. Mwubatse umunwa. Sibangamiye. Umva cyabikoze, ego ko muratwika sha, ndabakunda. Amakara turi kugenda. Asanga natwe turi amashanyarazi si. Sha, gusa nyine ndabakunda cyane. Natwe turabakunda. Turabakunda. Love you more. Gato ninde? Gato ninde? Gato ni njyewe. Rata ni njyewe. Mana yanjye. Ni njyewe. Umva njye nako mwambeshya nzi ko umva ndabazi 100%, my gato. Sha, mwese nyine mbabwije ukuri, ndabakunda. Ahubwo reka mbabaze akantu ko muri manga, ikintu ukunda kurya ni icyo akunda. Biba bivuze ngo niba aguze indazi Reka nanjye nyibwe bwa nyigure. mbere. Ntabwo nkunda Ukunda indazi. ukunda brushette. Hoya, nkunda ifi. Wabibonye mu Ukunda kanya? brushette rata. Gato. Ariko cyane cyane iki? Agafi. Nubwo kaba ari akatruwasi. Ntarenza. Nawe siri gukunda. Muganga ntabwo wambaye amahwa, ntabwo wabibonye. Ntabwo ari Cyagiye gusiga imyanya ka mama wa. Wambwira ni iki? Cyamuhumure niba ari ifi siko Arambwira turi ngo abana bo ku wowe mazi. watanga umuti. Mwajya kuroba niba mushaka amafi. Kuroba ikivu hajya baragifunguye. Kirafunguye, ariko buri wese arinjiye. Ubwo si ndohamye? Kuba utaba uri kugira ubwoba bwo kurya. Ariko ni ku mafaranga yanjye. Hahi. Abarobyi barahari, baba barobye, tugomba kugura. Tugomba kugura. Tugateza igihugu imbere n'abantu. Hahi. Ahubwo Byabikoze imanga. Yesu aratambutse. Imanga, mbabazi, nuse mukunda sometime mukunda gukora iki? Gukora iki? Kwicara gusa tu tukarebana. Nase. Samani, njye nikundira kubyina. Ngo pe mana, basi tubyinire nyine, nawe uri wabyina sha, nanjye pe uzi ko Bamutera ushinga akibona na Ngo ariho twagura umwanya. Nanjye nkunda kubyina cyane. Nose ubwo we mu nda mwararebanaga mukiri Twararebanaga. utwana? Naranamukubitaga. Iyo twaravutse nyine, ukuntu Mary yabitubwiye, tuvutse gato we arira gake, ariko ngo ngende abira uri kumva ye. Byagenze aho byatangiye, natwe tukamubwira aho byatangiye, sibyo? Ubundi twari turi mu nda, amezi 9 yageze, sasa ndamukubita. Maze kumukubita asohoka ari kwiruka bwa mbere, ari kumva amaze gusohoka nibwo yasohotse ari kurira Rata cyane. Nanjye niko byagenze, dore wuno kuri ari we wasohotse mbere mu nda. Amezi 9 numvishe ngarageze gusa, numva mbona nyine Urafite ko naje ukankurikira iyo ugumayo. Agukubitira no hanze. Ngabibaze niyo najyaga nibaza impamvu bagakuru barira cyane, siko bagakuru. Ariko n'ubundi ubirebye si gakuru, nayo ndi gakuru, turiyizi bagato bagira amahane, nawe ugiye. Barigenza. Gato turiyenza mani, ntubihakane. Muriyenza yabyemeye. Njye sindi umwana mwiza. Usigaye Uri witonda. mwiza ku isura. Bagato tuba turi beza nyine ku isura, ariko urabizi ku mutima hariho zamukura. Karashiriye. Bagato ukuntu mbazi. Nyine tugira mesha ziri hafi, ariko turabana beza. N'ubu dushatse twabakubita bombi. Mureke babwire, hari kera tukivuka, ubu ngubu ntabemeza. Bisa turi gusohoka bari kutwiruka, natwe twabirukana. Ubu ngubu ntabiruka. Kandi twanabakubita ni nk'ibisanzwe erega, umuntu wa mbere aba ari uwa Urutugu mbere. ntabwo rusumba ijosi mani. Cyane, kandi nta nkoko. Ariko gakuru tubyemere, baturi bato. Oya mani. Dore bose ni imibongo. Umukobwa agomba kwigira confidence, nta kintu badutwara. Dore kamambiro kata. Ntabwo ari byiza kwandika. Nawe akantu ubwanika. Abakozi ba Sha nyine amuso. Sha, igihe wenda dusinziye. None si we nijya rimwe yagamera wa Nyagahenge? Sha, wenda dusinziye. Wenda dusinziye. Nibwo yabonaga amahoro. Naho ubundi gato igikombe nanze Ikariso yanjye. Naho igihe batubwiraga amakariso yasa, inkweto zisa, imyenda isa, kugira ngo nubwo ejo bundi batubwira amakariso yasa. Akanjye ariko ariko nakanditseho. gato yahise yandikaho, we afata ikaramu yandika. Ariko nibyo sibyo, aho garata turwane nakandikaho izina, sibyo? Tukarwana dupfuye ikariso, we uri kubyumva twambaranye. Ubundi si ubundi kubera ko mwashwanaga kandi muri imanga muvugana yenda gakuru twaratwika, ariko twa Oya rata, mva ikibazo gihari. Gakuru we akarakambara agakariso ke kamara kwandura, yarangiza akambura n'akange. Oya sibyo. Ababikora. Mva muri abatwitsi pe, muranarwana umva. Ntabwo turwana. Baby wa senior six ngiye gufata ngo fight. Rata Bari kurwana nyine, namukubitira mu bwiherero, ariko ntabwo Oya, reka ubwire, wenda turi nko mu wa muri primaire mu wa gatandatu, nibwo gato yigeze kunkubita umunsi wa mbere, kumva arankubita, umva ndarira pe, ndamwiba. Uzi umunsi wa kabiri ramukonyoye, umubaze. Amashuka. Byabaye kuyu umunsi umwe nyine baradukeresheje, baduha 500 ngo tugabane. Ndamubwira, njye nagura amadesa 50, urama turuwasi, ufata ibyo. Baravuga ko uduceri ho turicana. Ndabigenda ndamufata akana. Umufata nka kuri desa se? Kuri 50, kugira ame 50, ahita yima nyine. Ahita ukumva yigura. Nyine. Usuri gato. Oya, ariko ureba n'ukuntu n'abandi babyitiranya, ariko njye ariko mve ngiye kugira. Yarabivuze, yarabivuze, yarabivuze. Ariko njye n'ubundi reka mbivuge, ikiraba kibega ni njye gakuru, baratwitanye twari. Si mujya mubibona, nanjye ni ngiye gakuru. Oya, ariko Ni njye itegeko gakuru. Gato agomba kuza. Reka nkubwire ukuntu bigenda. Ubundi ibiryo biragira, sibyo, biramanuka iyo mama abatwite bikayoba, bikavuga rero uyu nguyu w'imbere ameze neza, kanze mbijyane n'ahandi, bikakugeraho mbere. Niyo mpamvu uri Urya kubona byinshi ni ndi mutoya, gato. uri munini. Niyo mpamvu gato avuka ari munini, akanakura ari munini. Mu nda nari ndi kurya. Narajyaga. Oya. Yabize ikirayi atakekeye. None se niba mu tutararyaga wabayeho ute? Ni wakimiri. Ngo nubivuge, niko ari kuvuga ngo nubivuge. Oya, ni igisambo kino. Ndabizi. Mu nda bagakuru babaga Mbese yari ari ibisambo. kunsaba nawe. Mu nda babaga ibisambo. Kandi nta Niyo mpamvu ku isi, niyo mpamvu. Yabwiye kwima, ariko mva reba kariya. Ukajya muri phone ukajyana tayana. Ku isi bagato turyaga, dore mu nda mama atugiriye, mama aratuririye cyane. Niyo mpamvu umukunzi wanjye ku isi turyaga. Yewe, Nta n'ikindi. ugitwaza kurya uzi abantu bagira Reba inda. cya kirayi mama we yamize buri mu nda. Umbwire nawe. Gisatuye. Bagato bubatse igifu. Kiriya kirayi cyarayobye, nuko mutabibonye. Cyarayobye, ni Cyanambutseho kijya kwa gato. Ntabwo nkubwira kurya cyakurari. Mu nda yanyu narabona. Nkabona aka. Cyangwa sha. Dore wari uri Namwe. hano. Namwe. Dore wari uri hano, gakuru ari hano. None ngiye kubona mbona ikirayi mama waramize, ngiye kubona mbona nguyu ngo nta n'umwe yahekeye. Oya, nuko uri kuvugira gato, ariko nawe urabizi ko ikirayi cyayobye. Ariko ni bagato ntabwo byadutungura. None si nk'iyo muri Ni njyewe uravuga. kugenda. Ni njyewe uravuga. Nk'iyo muri kugenda mu muhanda, mbese naho muba, mbese abantu bababona ute? Shaba bari kutureba bamwe, turadushinze, turatuntu tugufi. Sha Nyine nyine biba impanga bitangaje. My public is bavuga ibyo bashaka nyine. Hari ugukunda, ukabona nyine yakuvuze neza, uriya mukobwa ni mwiza, ni inzobe, bateye neza, ariko abatwanga nyine tuba mwaze. Numvaga gutya nanjye mfite impanga yanjye, ariko nyine niyo mbonye izindi mpanga bambaye ibisa, bagenda mu muhanda bameze neza, nanjye biranshimisha. Ese mureke akabazo Mbona ari ibintu k'amatsiko. kuba muri mpanga mwiyumva ute? Umva, twiyumva nkaho turi special nyine, ni cya kintu nyine ubona ari double blessings. Uri kubyumva? Nyine do hariya nta mpanga zihari, hariya ntazo, twebwe turizo, ubwo se uri kumva batarenze? Kabisa, mva. Biri hejuru man, kubona umuntu None se waje. Mbabaze akabazo: muri impanga, natwe turi impanga, ese iyo turi kumwe mbese tugendana mwumva mumeze? Nyamara ndi kumva nakwifatira. We, niko bimeze, nta nubwo ari ukubeshya. Sha, pe nanjye mba numva Supura to wahita unyifatira nawe tukigendera. Mutima. Ariko twagize gato ari gufata agakuru gakuru. Ibi ntabwo bisanzwe. Erega data, njye nawe tubanye ndi gato nawe uri gato. Ariko mubanye gute muri abakobwa mwese? Kwa ni urugero nyine, ni urugero, sibyo? Nje nko kuba iwanyu cyangwa mbese gutya turi inshuti, tukajya dukunda kuba turi kumwe cyane, turi bagato twembi twarwana, ariko ndi gakuru uri gato nakubera gakuru. Nka Miriyasi agera avuga ngo umugati ndabura uzi iyo nza kuba gato nawe akaba gato. Niyo mpamvu rata tuba dutandukanyije n'imico. Twese tukaza urushyi urushyi urushyi. Niyo mpamvu bwakura afite imico ye nagatiye. Kubera ko bose bafite imico imwe, umva bahashya koko Usibye ko gakunda haguru. kwivumbura, turayihuje, sibyo? Birakaza nk'akabebe. Ariko bagakuru mwaradukubise, tugomba guteta mukadutetesha. Cyane. Mujye mufata noneho uzi kano. Urakoze shuri buno baby girl muzima. Udusambaza. Lakini aho nari kubabwira, njyewe ndiko mukongomani. Ndiko. Na mimi niko mkongole. Lakini mimi nakupenda. Wanasema mkongole wa kumoyo. Ndiko mkongomani wa kumoyo, ndiko mkongomani wa kumoyo. Lakini mimi nabapenda mwete. Mimi nabapenda. Kama mimi nabapenda vraiment. Lakini vraiment. Mimi siju Kiswahili, niko munyarwanda. Mimi si tuko munyarwanda. Munyarwanda muzima kusigira unagiti yawe. Ariko nibyo. Shaho ya nyine, urabona abantu baba batwishimiye, natwe abantu tuba tubishimiye, wallahi. Nubwo ari aha twaga nyine imanga turiyemera. Ntabwo ari ukwiyemera. Nimba twemera twamaze. Ariko oya atari aribwo twiyemera. Niba udukunda tubwire, tube inshuti nawe, ubuzima tubujyemo neza. Ku isi tubereho gufashanya, sibyo? Kama ni mbaya ni mbaya. Vizuri ni ni vizuri. Ibyiza ni byiza, ibyiza ni byiza. Mbabwira, hari akantu mutazi nyine perezida akunda kubwira urubyiruko kandi mukumva rero ngiye kubabwira, ni namwe mudusubize, urubyiruko. Imbaraga z'igihugu. Imbaraga z'igihugu zubaka kandi vuba. Aka kantu mwagiye mukama, turi urubyiruko, imbaraga z'igihugu zubaka kandi vuba. Ntabwo nzi kubaka, ntabwo nzi kubaka. Oya, tujye twubaka igihugu. Uzirika imbaraga kwicana. Oya nyine mwumve mbabwire, oya twebwe tugomba gufasha igihugu nyine ugutya tumeze uko twateza igihugu imbere. Ehe, ukabona twubatse umuhanda, ariko sha Mwawubakishe. Tugomba kuba abakora amabuye, sinabwo uri kubona amabuye, sinabwo. Tugomba no kuba abakoranabushake, abakoranabushake. Bahe example, ushobora nk'urugero hari nk'ahantu haba hari ibyondo, mbese hatanyura abantu, ugenda ukikorera itaka, ukikorera amabuye, ukahakora mbye abantu bakahanyura. Ntabwo baba Waya, reka ureke gutanga. Muhari ntayashobora. Abishyize hamwe nyine ntakibananira. Erega mwe. Reba nkatwe twigize gutya turi bane, sibyo? Washobora Oya mwumve mbabwire akantu. Hoya nubeshe. Oya mureke mbabwire akantu kubaka, sibyo? Turi urubyiruko, hari urubyiruko rwinshi rwangiritse, sibyo? Urubyiruko rwakubanye. Sibyo? Hari urubyiruko rwangiritse, tugomba kugira hari akantu dushobora gukora, wallahi, tukagira urubyiruko inama kandi tukaba ibyamamare, tukajya hejuru. Teka ducuruje nk'amafi. None se ndirazamutse. Excuse me, ayo mafi Ayo mafi wacuruza. Ayo mafaranga kuyabona rero bituruka he? Isukari, oya da, oya ntabwo. Hano turi public, turi public. Oya rata, mama bakahita umusaba 50 buri kwezi, ugashyiraho. Oya umva nkubwire, ushobora kuvuga ati ntabwo umubyeyi ikintu cyose ntabwo agitega ku mubyeyi araba afite, murabona batandatu. Oya kora hese. Ureba ukuntu ungana, reba ukuntu oya, ushobora kuvuga ati hari inshuti yanjye mfite akazi, wampa akazi nkagenda gukora ukamemba gutya na gutya. Ushobora kuba utayifite ukavuga ati nshobora Wanasaba mama urushoro. Urushoro, ukamubwira mere nshaka gukora, urumva meza inoti ya 2 ngende kwiyubaka bihera hasi. Inoti ya 2. Ntabwo uzajya gufata ukumubwira guhe miliyoni ngo ushinge botike utarahereye gutandika amaronji ku muhanda. Oya, kwiyubaka bihera hasi, bashuti banjye. Nabyubonye. Urikumva? Oya si 2 shana, 2 bitagura n'urukweto. Yesu, ko ngiye gucuruza? Oya. Ko ngiye gutanga ishoro ry'500, karoti z'1000, imiteja ya 500, simuzambonera ku muhanda. Shyiramo n'ijana ajya kwishyura hariya. N'ijana ajya kwishyura umwanya aho ndakorera 600. 500. Ejo bundi nzandi muri miliyoni. Hari umugabo, umva mumve mbatere story, hari umugabo nzi yari afite ibiceri turase yashyize mu gakesi, aba mu nzu ayigomba kwishyura, none abwira nyirinzu, aramubwira ngewe basi mbara mu kwezi ko gushaka akazi ibiceri turase. Aratekereje, aravuga ati ko mfite ibiceri turase ndabikoresha iki? Aragenda agura voka eshatu, voka eshatu. z'ijana ijana. Arangije ajya muri resitora, aravuga ati: "Izi voka zanjye ziraryoshye, ziraryoshye, imwe nangaye 150." Hari harimo abakiriya bavuga nyine bahamukira za voka ziryoshye, bamuha 150, 150. Murukumva kuri za voka yungutseho iry'itanu, yabangahe? 450. 400 si none ayo mafaranga yazaga 450. Urukumva no muri iyo resitora baramwishimiye, bamuha n'ibiryo, arataha. 450 ejo yaragiye, 50 yasagutse ayitera mu gakese, aragenda arangura izindi voka enye, agenda noneho voka imwe, urukumva voka imwe bigeraho agenda agura voka nyine, abwira uyu muntu izo voka, aramubwira: "Mbabarira umpe voka enye." Umuntu aramubwira: "Voka imwe ni 200 mpa ku ijana." Aramwinginga nyine arazimuha, azimuha azijyanye muri resitora, zari voka nini. Azijyanye muri resitora, aratangira za voka ziryoshye ziryoshye, abantu baravuga: "Uwo muntu usuzanye voka ziryoshye," ngo bazimaze, dore barazimaze. Urukumva none n'uwa wa resitora aramubwira: "Dore usigaye uza hano, abantu barya kuri izo voka zawe bakambwira ngo mbongeze ibiryo, genda ahubwo mbwira niba hari icyo nagufasha." Nyine muri kumva umuhungu uwo muntu aramubwira nyine w'iyo resitora, muri kumva aramubwira nyine: "Mfasha njye nzana voka muno." Wa mugabo w'iyo resitora abonye ko ari kuzana avoka nyine, akamugira akamutuma abakiriya baba benshi, aramubwira ati: "Burya hari n'indi resitora ikomeye nakurangira ukajya ujyanamo izo voka zawe." Umupfa noneho birangije umuhungu noneho bigeraho agera ku 1000, akarangura avoka 10 akajyana muri resitora imwe eshanu, izindi eshanu. Umuhungu aragenda kuri voka, si yariye kuri voka eshatu, za voka eshatu zaramuzamuye, ashinga kampani. Umuhungu nanjye namwemera. Ashinga kampani ahereye kuri voka eshatu nyine. Niyo mpamvu mbwira kwiyubaka biva hasi. Ukwezi kumwe. Ashinga kampani. Oya, ntabwo ari ukwezi kumwe. Ukwezi kumwe. Yarakoze. Yari afite ibihumbi. Yari afite ibihumbi mbese bigera muri 400, ku buryo nyine hari n'akazi yigeze gushaka, baramubwira ati: "Shaka ibi byangombwa, ibi n'ibi, ibi byangombwa bya 100,000." Urukumva 100,000 byo bizatuma n'ubundi yacuruzaga izo voka kugira ngo, kubera ko suzi ko yari nababitangiye ndi kubabwira ngo yari yakubwira umuntu umukodesheje ngo areke amanze ashake akazi kugira abone akazi, gushaka 100,000 kugira ajye kwiga nyine gutwara, ajya atwarira abakire. Rero yabonye n'ubundi bya 100,000 bibonye mu kwezi kumwe, aravuga: "Burya kujya gutwara nta nubwo 100,000 nzabibona, rero ahubwo bino 100,000 byanjye reka mbibyaze umusaruro." Arakora voka gusa, none akajya arafata agura, bigera agura n'akagare, akajya arafata voka ku gare akazitembeza mu maresitora, ashinga kampani. Noneho byageze aho, umva, aragenda ashinga iduka, babandi bose yagemuraga avoka bakajya baza bakajya baza kuzigurira, kuzigurira. Ashyiramo n'izindi mbuto. N'izindi mbuto. Amahanga agahurura aje kureba umuntu uzamutse. Umuntu wazamutse. Hoya, hari ukuntu nyine bumva. Yazanye n'izindi mbuto zigiye. Mureke mbasubize, sibyo? Hari ukuntu bashobora kuvuga umuntu bakumva ukuntu yazamutse, akaba aribyo bitangaza, bakavuga: "Se uwo muntu abaho?" Nyine bakumva biratangaje, bakumva bashaka kumubona. Bashaka kumubona nyine, bakaza Bakaza baje ariwe bahururiye, kubera ko ntabwo waje baje no kubona umuntu kumuteza imbere. utaje kumuteza imbere. Ok, ubwo natwe mutugira inama yo gushaka avoka. Oya, nawe nyine ushobora kumva iyo nama ukavuga ati: Aho kugira nakujya kure mu nama, nanjye ubwo ndatangira kuri turuwasa mu gakesi, avoka eshatu muri resitora. Nabyo byakunda. Nabyo bikoze byakunda. Ninatagira iyo miliyoni, ninatayigira. Nubishyiramo ubwenge. Hoya erega ushobora gukora ikintu wihaye intego, ushobora kuvuga ati: "Ngiye kugurisha zino voka, nimba ndajya kwirira." Niyo umuntu agiye gukora business agomba gufata risk z'ibyo agiye gukora. Ukavuga niba kuvuga ngo agiye uko kwishyura nzakora. ni amafaranga yawe. Hajya yabonye miliyoni mu mezi arenze si atatu, abiri, sibyo? None se nimba yarabonye izo miliyoni, sibyo, ntabwo yajyaga arya? Noneho ibaze yarazibonye agera. Ubundi ayo 400 we, ayo 400 wa mugani ko mutavuga yahaga ibyo avoka kurya. ziryoshye, yarambwiraga watumye abakiriya barya ibiryo byinshi, akamuha ibiryo. Agahita amubwira ati: "Nawe." Ariko izo mpuhwe Yakunzwe. Izo mpuhwe yakunzwe. Ngaho mureke mbabaze nanjye: umuntu ufite resitora azanye voka, abantu barongeye bavuze ati: "Mwongereho ibiryo, Umuntu mwongereho waryaga ibindi." ipura imwe ariye Ariye ebyiri kubera ebyiri, ariye avoka. eshatu. Avoka itera Uwo appétit, na nyuma ya muntu. avoka ibiryo Kereka nabi. nimba yarayimuheraga ubuntu nawe akamuha ibiryo, naho si. Yazigurishaga abakiriya, na nubwo yazihaga uwo muntu. Na nubwo yazihaga uwo muntu. Hari abantu bagira Yazigurishaga ubuntu, bro. abakiriya. Erega abantu ubundi bagira ubuntu. Abantu muzabandagire. Nanjye dore ndajya ngira ubuntu. guhubika. Nanjye ndabugira noneho, nanjye ngira ubuntu. Basima ku gashanete. Ahi. Gusa urakoze, urakoze, nza mani nza. Uretse ko twe tubiri ngewe wampaye kamwe. I'm sorry, my baby, ndakaguha. Kamuye turi kubireba. Rero nyine Nyine mureke dusuhuze abantu, twavuze byinshi. Twibwire abantu, tubasuhuze. Tubasezereho nyine, tugende mu zindi gahunda. Ivuge. Ah, nitwa Warda. Nta rindi zina ubwira? Oya, nitwa Warda Star, nimba ushaka kumenya irindi zina ryanjye. Nanjye nitwa Raisa Star. Nakurikiyeho Wardina Star. Laila Star. Bana banise jomba hano, ni ukuri ko Imana turahuje. Abantu turabashimiye kuba mwadukurikiye, turabakunda. Nice, very nice. Mudukunde. Abatwanga tubamwaze. Abatwanga tubamwaze. Abatwanga tubamwaze, tubakunde. Oya rata, n'aba haters bacu turabanga kubera ko nibo baduha motivation yo gukora cyane. Kabisa. Ukora iki? Iyo bwabaga, iyo niyo bwabaga. Gukora iki? Wagira ngo ni ugukora iki? No kukigira confidence, nabo batuma tugira confidence nyine. Nka gutya, iyo ubonye umuntu ari kugenda ari kuvuga utugambo, ndavuga usiko burya ndi icyamamare, bari kongerera akazi. Hari n'umuntu ahubwo mbyaha nari nshaka gushimira abantu bagenda bamvugana, narabuze unyamamaza, abanyamamaza ku buntu, none maze kugafata, ndazwi kabisa. Uwo muntu uzagenda umugeneye. Nzagura akantu hajya ni mubwire ahantu hahenze mu Rwanda. Tumubwire ngo courage. Courage, chérie, congratulation. Hajya ni he harenze mu Rwanda? Bye bye. Muri Arena nzakujyana shu. Bye, see you again.